Burya umugabo nuko bita umugore akahukana najye kumureba ahorana ikibando munsi y'igitanda amanywa nijoro aharanira kubimbwa mu muryango. Itegeko nimero ibihumbi 2 akarongo gacuranga ya akambitse cha akamanuye ya fa sa nka kwa nza 1 2 3 4 5 rivuga ko umugabo wese ukubita umugore tugomba kumubita itiyo kunda byarangiza tukamwicaza akiga. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri Kinyoteri Comedy, niba ari ubwa mbere ubonye video yacu, bantu urebe hepfo aho ngaho ku kantu k'umukara kanditseho ijambo subscribe, ukandeho numara gukandaho ukande kuri all, ubwo urakanda ku nzogera uhita ukanda kuri all ubukoze subscribe ujye ubona ibiganiro byose twakoze tugendeye mu byanditse mu byahishuwe kuva kuri Kidomoro kugeza mu Bisiraheli, kuva ku murongo w'Icyatanu kugeza kuri 8 haravuga ngo tugomba kumukubita itiyo kunda kugeza ubwo azajya areba umugore utwita umwana amezi 9 aranaruhuka akamuha agaciro. Tubanze turirimbe indirimbo mu gitabo cy'Abisiraheli mwumve ukuntu ivuga. Iyo ni indirimbo irengera abagabo, murayisanga muri mu Bisiraheli 5 6 7 8 9 10. Burya umugabo nuko bita umugore akahukana najye kumureba ahorana ikibando munsi y'igitanda amanywa nijoro aharanira kubimbwa mu muryango. Kayumvishe neza? Burya umugabo nuko bita umugore akahukana najye kumureba ahorana ikibando munsi y'igitanda amanywa nijoro aharanira kubimbwa mu muryango. Niyo mpamvu tugomba kwikubita ikibando kunda, tukayikubita itiyo kunda ikamenya kubaha umugore ufite inda. Ubu ngubu ngiye kubigisha uko mugomba kwitwara mwabagabo mwe mukamenya ko mwubaka ingo zanyu. Uko umugore uri gukubita se uwanjye n'uwawe uba uri kumugaza kandi uzanamugumana, uba uri kwiyamukira. Iyo umukubise amafaranga muvuza ava mu mitungo yawe kandi aho ngayo mu Misiri imbere arajya wazanywamo agacupa. Iyo umukubise abari kugenda bikimuga ibyo ari kuzajya akora mu Misiri imbere niho uzajya ubikora. Tugendeye mu byahishuwe 3 haravuga ngo umugabo ukubita umugore we yaba yamwendereje cyangwa atamwendereje aba ari ikiwerewere. Umugabo wanga guhahira urugo rwe kandi atagwaye afite n'amafaranga nawe ni ikiwerewere. Buriya abagore baravunika cyane. Tekereza umugore utwita umwana amezi 9 kuva ukimutera iyo nda akamutwita amezi 9 atararuhuka, akubwira ngo umuzanire n'umwembe ukanga kuwuzana, unamukubita indi kagenda ikamugaragurika muhanyina, yaba no kubyara umwana akajya ararira akigwarira, icyo munda cyaza kitangiye kumuhurutura akajya gushaka ibishikashike n'ibishakamba ngo n'ibindi byo bita ngo byakimbaze, akajya kumuha wawe bibereye kugwagwa mu kabari, akamukuza umwana akajya yigwarira, akajya gucishura muhetse, akamukuza akamugeza aho ngaho wowe mugabo ayawe yose uri kwanywera urwagwa. Yego singiye guhakana ko hari abagore basuzugura, ariko nawe bakugize umugore akubwira ati twita umwana amezi 9 ukamutwita indi kaguhurutura ikaguterura ikagukubita munsi y'urugo ikakugarura ikongera ikagucanga munsi y'igitanda ikagusohora ikakudunda ikagutarutsa ikagukubita hejuru ukagaruka ikubita hasi bakakujyana kwa muganga
muganga akagufata akagukura abanyababyeyi akongera akayisubizamo akazana n'ibishinge akakudoda, dore hari n'ishinge bandodesha, nawe wagira agasuzuguro nk'ak'isibiko. nawe umwana agiye yigwa kurira iruhande unamuheta akagenda atera induru, bahora n'umuntu wikoreye imineke akarira, bahora n'umuntu ufite imigati akarira kandi nta n'igiceri ufite, nawe wagira agasuzuguro nk'ak'isibika. buriya umwana ararira, yamara kurira nta n'igiceri ufite, ukumva ukuntu uramugenda kugira ngo aceceke, ukabanza ukamukubita ikibando kugira ngo umunwa n'ubyimba urusaku rwange gusohoka. ariko biriya bintu ntabwo ari byo. niyo mpamvu buriya umugore agusuzugura kubera ko aba yibagwana n'umwana. umwana abona imuneke arira, abona biswi arira, abona irindazi arira. niyo mpamvu wa mugabo niba ubagwa utabasha no guha umugore ijana ngo aze kugura umwana biswi, uri ikiwerewere. niyo mpamvu ngewe kinyoteri ahangaha kugira ngo nkebure abantu b'abagabo batamenya inshingano zabo. abantu b'abagabo bishinga imaraya zo ku ruhande, kandi ziriya maraya ntacyo zizakumarira. uko wamera kose, amafaranga yose wagira, wigira akagarara ugata urugo rwawe ukigira mu maraya, byanga byakunda ku iherezo, ku musozo, ku ntangiriro bizarangira ugarutse mu rugo, wabishaka utabishaka. niyo uzagenda ugapfira bazakugarura kugushyingura mu rugo, wabishaka utabishaka. rero niba mu rugo rwawe ari kwa Satani cyangwa uhareba ukabona ari kwa Satani, nugwara uzahabona nko mu ijuru. nugwara aho ureba ukabona hameze nko mu ijuru, niho uzabona hakameze nko kwa Satani kuri izo maraya zawe. nta maraya izaza kukwitendeka hejuru ngo nuko ufite amafaranga kandi urwaye. nta maraya izaza kukwitendeka hejuru nta n'igihumbi ufite cyo kwigurira akabyeri. nta maraya izaza kukwitendeka hejuru uri guhumeka nk'igikeri, cyangwa se urimo kugenda usukuma kwa kundi umusaza agenda afite agakoni nka gutya. ntabwo bizakunda. icyo maraya bagushakaho n'udufaranga yatubona. ubwo rero ibyo wakikoza byose wa mugabo we, niba uri n'umugabo niba uri n'umugore, dore n'abagore ndabizi benshi bananiranye. wa mugore we nawe niba warananiye umugabo wawe ukaba wigwa wigize umuntu wakarakajya wigwa utarasa mu bagabo no mu basore, nawe uzi neza ko ku iherezo bizawe ku itariki 15 cyangwa se ku ya mbere uzagaruka mu rugo wabishaka utabishaka. bakigwa wagwetse mu modoka cyangwa kuri moto, wakigwa muri hoteli, hari igihe kizagera umwanya wo kujya muri hoteli wawe wose uba urarangiye, ugaruke mu rugo bagukubite baguhenyo. ndagira inama abantu b'abagore n'abagabo, yewe n'abasore bakirimo kubaka ingo, k'ibyo mukora byose mugomba kubyitondera, kuko ingaruka zizabagarukaho mu minsi iri imbere. isi nta muntu ugigendamo ideni. ibyo ukoze uyu munsi byose ejo birakugaruka, byaba ari byiza biraza cyangwa se bibi bikaza. rero niba wishinga gukora ibibi gusa, tegereza Satani afite inyundo yaguze imwe bamenesha amabuye, azabanza gukubita inyundo y'agahanga, amaburo afunga ku bwonko abanza afunguke, agenda ajya kwifunga ku kibuno, nibwo uzamenya ko Satani nayo ikora kandi ifite n'ibikoresho bya kirimbuzi. abantu bose bananiye Imana kandi ifite bategeye ku buryo gufatika guhanyoko, ukibaza ko niba ari Imana yakuremye cyangwa se niba ari Satani yakuremye. buriya nimukabone hari amakampani mashyashya za ngo mugire ngo kwa Satani ho nibakora. Satani nayo yashinze indi kampani ishinzwe gufata abantu bananye nkamwe, ikabiyandikishaho nako ikajya kubaha akazi muri ibyo bintu, kandi bamaze kugerayo ntabwo kuvayo biba byoroshye, keretse iyo ugize amahirwe Yesu akahaca yaragiye nko kwahira akagukurayo, akaza akakugira iki, akongera akakwicaza hariya nawe hirya y'ibyo ngibyo. ibyo wakikoza byose ugomba gutekereza ngo uri mu nzira nziza cyangwa se uri mu nzira mbi, ugahita umenya ibizakurikiraho. nge rero kinyoteri ku gatiyo kanjye no ku gahombo kanjye, njyewe ndagira inama buri muntu wese ibyo arimo abanza amenye ngo ahagaze he, abanza acunge ahantu ashaka kwijyana niba ari heza, kuko iyo utari wageramo ntabwo umenya ngo uzava muti. iyo ugiye kugwa ahantu utazi ntabwo uba uzi ikirimo. niyo mpamvu iyo utaragwa mu nzira za Satani
ngo ibanze gukuremo umuhogo ugaruka ufite igihimba gusa ugira ngo satani ntikora. Tegereza rero, niba wumva urugo rwawe rumeze neza ruri mu mahoro unushaka urucungira hafi, kuko satani nagufatisha azagufata, azajya kubaga agukuremo igifu, agikaranga yongera agarureho gake yongera ashyireho kugira ngo abone uko akorora. Noneho azane toronovisi agukuremo amaso, uragukuramo amaso usigara urebesha ijisho rimwe, uhita ubona ukuntu kurebesha amaso abiri yose ari byiza. Nimushaka mwitonde kuko ibyo mukina nabyo ntabwo mubizi. Ibyo wakikoza byose witwaje ngo umunyamafaranga, witwaje ngo warakize ngo ugomba kurya ibyana, witwaje ngo warakize ngo ugomba guhohotera abantu, witwaje ngo warakize ngo ugomba ngo kwigira uko ushaka. Umenye ko isi atari iya sogokuru wawe, atari n'iya kaka wawe, atari n'iya bene wanyu. Niyo yaba ari n'iya bene wanyu nabo bazayisiga uko bayisanze. Ku gatiyo kanjye ndakubwira ngo niba uri mu nzira za satani, satani zaguhanyoka. Buriya mbabwira, mubona nujya ubona ukaranze ibirayi, ukabona ukaranze ibisusa, ukabona utetse akanyamura kamize karagiye kageze mu gifu nta hantu gahagamye, noneho ukamira ikirayi kikagera mu gifu n'agasenda kariho ukikumva neza, uriya ntuzagire ngo buriya nuko mu muhogo nta kintu gishobora kwitambikamo wajya umira ibintu byose bikakugenda. Amazi si yo yoroha, amazi urayanywa gakanga kugenda gakagaruka girukanka, ukibaza niba bateretse y'ishyiga bikaguca. Buriya muntu wigerereza inzira zo kwa satani, buriya kwa satani mutazakinisha bo barya n'umuriro. Kwa satani kuno murya ibigori mu Rwanda mugasendereza hejuru, hari abagusenderezaho amakara ukajya uyarisha ifoke, ukajya ujya umuriro ugashya wumva umuriro no gugutunga kugira ngo mubyumve neza. Rero nushaka kuzatungwa n'umuriro urashya ugashya ku buryo ubwonko bucumba, bukajya bunyura mu matwi, bukanyura no mu mazuru, ku buryo mbese ndabagiriye inama nimushaka mwitonde. Buri wese ibyo akora byose abyitondere, kuko mu minsi iri imbere ingaruka zizaza mbi cyangwa nziza n'ikinyoteri. Ubwo rero icyo tuzakurikiza hejuru muri comment hariya hepfo mbere kuko tubigenza. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri Kinyoteri Comedy, niba ari ubwa mbere ubonye video yacu, banza urebe hepfo aho ngaho ku kantu k'umukara kanditseho ijambo subscribe, ubanza ukandeho, numara gukandaho ukande kuri all. Ubwo urakanda ku nzogera uhita ukanda kuri all, ubukoze subscribe ujye ubona ibiganiro byose twakoze, kuko muri iyi minsi hari inkuru zisekeje cyane mugiye kwishima. Aho rero ndi kugira inama abagabo n'abagore bananiranye cyangwa se badashaka gukurikiza iby'amategeko ateganya mu Rwanda no ku isi hose. Ubwo rero kora subscribe, kandi niba warayikoze niwigwe wongera gukoraho kuko bizajya byizana. Niba ubona nta bitari muri ka kabara k'umukara niwigukoraho, nubona biri mu kabara k'umukara ari bukandaho kugira ngo nawe ube umunyamuryango wa Kinyoteri Comedy, ubundi tubereke, tubagira inama, museke kandi mwishime. Ahubwo muri iyi minsi mube hafi mugiye kubyubaha kubera guseka. Ciao ciao.